Yesi reka twiganirire ahangaha twiganirire kuri uyu mukobwa Shadibu umaze gusohora ikiganiro mu kanya ndetse yamaze no gukora tweet kuri Twitter agaruka ku basore ariko banyarwanda kazi binakoze cyane akasa mutwe kuko mumaze kubimenyera nta makuru mba ngenda mbagezaho atandukanye nta makuru aba ari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga mu kanya nibwo nari ndi mu ngenda sikororinga ndi kwirebera ese wagwani mu Rwanda ndi kwirebera amakuru ahantu agiye hatandukanye ubwo naje kugwa kuri tweet ya Miss Shadibu ndamusuje ahari hose ariko ni byinshi yagiye agaragaza ahangaha ho abantu yabahemukiye ahangaha abantu b'abasore yababwije ukuri yababwiye ikiri ku mutima we yababwiye ko rwose atazigera na rimwe ateretwa n'umusore atazigera na rimwe avugisha umuntu ukitwa ingaragu ariko hari akantu yababwiye gakomeje kugenda gakoroza abantu ndetse kanabacangacanga aho kuri Twitter yagize ati udusore twirwa tunyandikira inbox ngira inama ntuboroke cyangwa ntureke dukomeze tujwiragire Shadibu akomeje kugenda yigarurira imitima ya benshi ariko kuri iyi nshuro ho abantu ntabwo ari bubakire kuri iyi nshuro ntabwo ari bukire urubyiruko ntabwo ari bukire abasore muri rusange cyane cyane ko imbuga nkoranyambaga ze ukurikirwa cyane n'umubare w'abasore batari bubona ingo cyangwa se batari barushinga nibo bamukurikira ari benshi Shadibu mumaze kumumenyera mu Rwanda umugore w'abana babiri yabyaranye n'uwitwa Meddy Saleh ubwo rwose uyu Meddy Saleh yari agezweho atunganya amafilimi ndetse n'amavideo ya hano mu Rwanda nibwo yaje guhura ndetse ahuza na Shadibu babasha kugira ikintu bakora ndetse bagenda babyarana n'abana babiri b'abakobwa Shadibu ni umushoramari ndetse ni umunyamideri amurika imideri ndetse ashora n'imari mbega ni umwe mu bafite agatubutse mu bijyanye n'igitsina gore hano iwacu mu Rwanda uvuze ko Shadibu ari mu ba mbere burya ntabwo waba ugiye kure y'ukuri cyane cyane ko burya ngo ukuri kujyana mu matwi kanya nibwo yagiye kuri Twitter asa nk'ukorogoshoye abagabo asa nk'ubavuze nabi asa nk'ubakoze mu jisho dore ko abagabo bakunda kwiyita ngo ni intare abagabo bakunda kwiyita rwose ngo ni intare ntawe avugiramo ariko we muri rusange urebye yibwiriraga abagore bagenzi be ndetse n'abasore kuzajya baboroka abantu babatesha umutwe muri za inbox zabo babandikira utuntu tw'utu message twa hato na hato babandikira ibintu bidafite epfo na ruguru ariko Shadibu yaba yaracecuye yaba amaze kuba umukecuru gusa amafoto ashyira hanze bigaragara ko rwose Shadibu akiri wa wundi rwose uruhu rukiri rwa rundi Shadibu uyu nguyu ntago abantu benshi ntago bamujyaho imbizi ntago bamuvugaho rumwe ubwo bagenda bavuga ko ashobora kuba ari ni dayimoni cyane cyane ko ngo uburyo ahora ameze uburyo ahora
ari ku myako buryo ahora rwose afite vibe ngo nago ari iby'abakobwa binaha iwacu cyangwa se onaga ari iby'abantu kuri iyi si y'abazima gusa abakunzi be nabo bagenda bamukomera mu nkokora bagenda bamushyigikira rwose ahantu agiye hose narinje ngo twiganire rero mbana nabakumbuye mbagenda mbakubita ama update hafi aho ngaho mbakubita ngo mwumve ibintu uko bimeze hanze aha kuri iyi mihanda hari amatiku ariko nta kundi uyu munsi wabucya biba ari byiza ariko ejo bikaba byahindutse wa mugani wa Sabe nanjye nibikara nzaringa igipangu.